Oya muze, nyuma y'urukundo ntabwo ubuzima bukomeza. Ariko urukundo, urambwira ngo urukundo, niba umukunda nta kintu ufite, urumva uzamujyana muri iki? Muzabaho mute? Umwana wanjye ajya kwicwa n'inzara nkande. Mu rugo hari amata, mu rugo hari ibyo kurya, uramujyana ngo mumare icyo uzamushobora? Tuzahera ku busa, ariko tuzamuke. Tuzamuke, ibyo byose uvuga tuzanabigeraho. Udafite amata ntatunga ipusi. Basi mbi igihe runaka. Igihe ki? Igihe runaka. Genda, nubanza kugwiza ibintu, uzaza unyereke ibintu umaze kugwiza, nzamugushingira. Si iyo nka, basi reka nshake inka, iyo inka imwe. Inka imwe se yo nuyimpa, mu rugo ntazajya akenera kunywa amata? Uzajya uza gukamisha iwanjye? Shaka byibuze inka Koko 5. Ko numva ibintu by'inkwano mwabiremereje, mwabigize, ubundi abakobwa banyu murabagurisha. Erega mwa bana b'iki gihe mwe, Murabagurisha. mwebweho ntabwo tubagurisha, ariko natwe tuba twarabatanzeho byinshi. Reba arangije kwiga, amafaranga namutangiye ku ishuri, reba aho agejeje mutunga, reba aho none ngo umuguhere Ese ubuntu. yari inka byibuze uri kurera ngo azagira iki? Na nyina ntabwo uzayisarure na nyina ntabwo umutungo bamumpereye ubuntu. Kandi uzaganire na papa wawe, azakubwira uko bimeze, ibishoro yashoye kuri mama wawe. Nawe wishaka kuza rero, oya, genda ushake ibintu, numara kubishaka uzaze mu gushyingira. Ariko bitabaye ibyo ngibyo, ntabwo wambera umukwe. Aha numva Kandi abakobwa banyu akarukira bagira ntabwo ngo ni ibicuruzwa. Aya ntabwo na reka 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 reka, aya ngushyingira, ah. Sky Eyes TV 20. It's yours. Hano akaba ashobora kuwuzana nasomye. Bose ibyo kubitekamo biri ko mbona byasarura. Nyine. Reba ko bingana. Aho mpande zanjye hamwe na wa mukobwa nari. Nawe usigaye mu kabari ugasinda neza neza, usigamo inzoga. None se byagenze ute? Aya kararyoha, ariko buriya Kararyoha bikaze bwo. Ubundi twari twaraheshejwe byinshi ngo turi abarokore iki. Aho ibyo twabarushije. Ntabwo Ariko man, buriya hari ikintu nabonye: urukundo ntabwo bahatiriza ngo. Urukundo rurwana gusaza. Ngo sibwo, ntabwo bishoboka rero. Urukundo rurwana gusaza nawe. Gusa icyo nzi cyo, ndebya niba byararangiye ibyanjye nawe. Byarangiye mutandukanye? None ko se yatirizaga se ngo nta nanjye? Bamubonye ikindi. Koze ikintu. Mana, kanihagarike kabisa, ariko nyine buraryoherwa. Ntacyo ziroze kandi mu kanwa. Ni ukuri dukundanye, njye nzaguha imodoka, iriya modoka ngendamo nzayigura, nzagura iyanjye nziza. Uzajya unampeka ariko? Nzajya nkutwara amanya nshaka, nzajya nkutwara mu modoka yanjye nshaka, nzanayigura. Ni ukuri kandi mbabarira. Ntabwo Mbabarira, byakunda. ushaka reka Ntabwo tugakundana. byakunda ko igikomere kindi ku mutima, kandi narababaye cyane. Ariko njye ntabwo Ahubwo reka nkubwire, sawa ntarebe, sawa ntarebe, nzabitekereza. Ariko unsubize. Nta kibazo, ndagusubiza ako kanya. Urukundo we wana ni hatari, njyewe naragusariye mwana. Cyane. Nshaka kuzano. Yambwiye ko nta kibazo kwigenda. Ino saha ugasinda we, ugasinda isaha we iki gitondo. Gitondo udatsinda isa muri iki gitondo. Icara hasi, icara, icara umbwire ukuntu usinda muri iki gitondo. Ariko si wowe. Saa 12 za mu gitondo ugasinda. Ubundi uri mubi. Mbwira ukuntu usinda muri iki gitondo. Kaninywera icupa Saa 12. ryanjye. Ibyo ntacyo Shyira bimbwiye. hasi, shyira hasi. Ariko mbabarira, mbabarira. Mbwira ukuntu usinda mu Mbabarira. gitondo, saa 12 za mu gitondo ugasinda. Nawe byakubaho. Waraye? Mbwira hano waraye. Mana, iyo umenya ko ari uko urukundo ruzangira, Izi saha nisangane. iyo ureka sinkunda. Ibyo wigere ibyo telefone imbere. Ugasinda mu gitondo saa 12. Urukundo ni Umuntu rwiza, w'umugabo ariko kandi uba ufite rurababaza n'abuzukuruza. ndetse cyane. Eh? Wowe ubundi ibintu mbaza urabimbaza mu ruhe rwego? Ibintu nkubaza ni uko wasinze. Hari uwo nasagarariye? Gute usinda mu gitondo saa 12? Abandi barajya ku kazi, wowe ugasinda mu gitondo saa 12 za mu gitondo. Sobanura. Ibyo ngibyo reka tube tubiretse. Ubundi sinzi n'impamvu. Icara, banza wicare hasi. Nyine bamwe. Icara, icara umbwire ukuntu usinda mu gitondo. Icara. Ntanakubitwa kubera urukundo. Bo aho bigeze rero, ubu tugiye kurwana agatutu gatumuka. Ushaka kurwana nanjye? Tugiye kurwana. Urumva ufite imbaraga? Nimba wumva yuko ndakwiye gutaha, naraye ahantu nanjye nazi bananyambuye, nawe urukundo ibibazo. Biganzaga bavuga rero gute usinda mu gitondo? Ariko kwigisha umuntu si ukumukubita, urabizi neza. Ntagukubita se, wasinze se? Itegeko nturizi? Gusinda uri umusore, gusinda uri umusore. Itegeko ntabwo urizi? Ndarizi. Nimba urizi rero, winkora. Itegeko ntabwo ari ugusinda. Winkora. Itegeko ni ugusinda se? Nyine itegeko urabizi. Eh. Nimba ngewe nanyweye icupa ryanjye, mfite ibibazo byanjye, wimbangamiye. Icupa uri nka nkande? Umuntu ufite imyaka 20 na 20 anywa inzoga? Ntabwo ndi munsi y'imyaka 18, ariko urabizi. 18, gutunywa inzoga nta Nimba mfite imyaka 20 yanjye, ngomba kuri nyinyi Gutunywa mpaka inzoga mpfuye. Gutunywa inzoga nta n'umwuzukuru ufite, eh? Umva nkubwire, polisi uyu urabizi, nta na tenue wambaye. Ubu nemerewe kugukubita nkakuvuruguta. Nkwereke ikarita? Iyo ikarita si barayijya ni amafaranga. Nimba ari amafaranga nyishyura. Ariko nakwereka ikarita itakase. Ariko ibyo by'amakarita ntabwo ari imyenda y'akazi, bivuze ngo ntabwo uri mu kazi. Ubwo se ndamutse nkweretse ikarita byagenda bite? Njyewe sinyikweretse. Yinyereke. Zana nanjye nyikwereke. Ndabona imitari kubyumva, kwicara hasi. Ahubwo reka nze ngwereke rero. Ntabwo mwira kwicara hasi. Dukuremo imigajyo. Ntabwo mwira kwicara hasi. Agacupa kanje. Ntabwo mwira kwicara hasi wowe. Icara neza utameneka. We, mukubite. Uracyaburana se? Mbabarira, ariko yuko ari agacupa kanje, ni agacupa kanje, ni agacupa kanje. Muyobozi, uyu mugabo murimo murapfa ibiki? Ni agacupa kanje. Umugabo Aba wasinze bantu ko babaye iki se ahubwo? Nawe usigaye unywa inzoga. Uwo mugabo afite ikibazo. Aba bantu Ni babaye ibiki se kandi ko mbona musanze muri kurwana? Ikibazo cyo gusinda mu gitondo. Ndababara. Gusinda mu gitondo. Ndababara. Urabona ni ibibazo bifitiye. Gusinda mu gitondo uri umusore. Amaze iminsi uyu mugabo afite ibibazo rwose, ntabwo mwakabaye muri kurwana. Hasi ubundi abayobozi batangiye.